Nzira rero tuva ahantu tuvuye hitwa Haugesund, nagira ngo tugende tuganira uko turi kureba nyine imihanda y'aha, ukuntu ahantu hano hagiye hameze. Ya, tubabwire nyine n'ukuntu tubonye ahantu tuvuye. Ya, umujyi tuvuyemo, guys, ni umujyi udatuwe n'abantu benshi, ariko kabisa umva umeze neza, harimo amateka menshi kabisa. W'ikirwa. Ni mu kirwa kinini pe, kinini Ahubwo ni nacyo tukiriho, kuko nahise mbona ko impamvu umuntu agenda muri bwa bwato ari ukubera ko hano ari ikirwa nyine. Uvuye ku butaka uje mu kirwa, Nibyo kabisa. ubwato burakwambutsa bukakuzana ku kirwa. Ya, nibyo, bikuvana ku butaka bukakujyana kuri icyo kirwa pe. Ni ukuvuga ngo ubu aho hantu twari turi, iyo hagize ikibazo, hagize nk'ikibazo bakahafunga kabisa, abantu bahapfira. Iki kiraro gicitse. Gicitse nyine n'ubwato bukabura, byaba ari ikibazo. Byaba birangiye. Sha, ni heza pe, ni heza, hameze neza, njye nahakunze pe. Mbonye kuba umuntu yahatembereye nta atari uguta igihe, hari heza cyane. Nta gihombo kirimo. Ntacyo kabisa. Ahangaha rero nanone turi, urabona ko ni komini nanone ituwe n'abahinzi borozi, byandi bavugaga ngo abantu benshi bahinga borora hano bagomba kuba bafite amazi hafi. So, ikindi gukora ikiganiro ngira ngo mbereke kiriya kiraro, ni ikiraro cyiza cyane, ariko ukuntu abantu bajya baza kugifatiraho amafoto, cyane cyane abakoze ubukwe. Ah, ariko iki kiraro Kigaragara neza kabisa. gifite ishusho ryiza pe, kiraryoshye. Urabona ko ari cyiza. Iyo utarakigeraho rero ngo ukijyeho, ntabwo uba ubona neza ibyo ari byo, ariko ewa. Urabona ko wubatse, ni icyo kuva muri uno muhanda kijya hariya ruguru muri kariya gashyamba kabisa. Urabona ko kuri bariya baturage batuye hariya hirya, kugira ngo bahagere. Ubutaka hano bwari bushize. Bwari Urabona ko bagihuje n'umusozi pe, bahise bakigeza ku musozi ku buryo ugisohokaho ukivuyeho. Hano ibintu byahise binyibutsa mu Rwanda ku Nkombo. Abana bo ku Nkombo nabo, kuko ari ikirwa, abo bana ni ukubaka nka gutya kabisa kugira bizakunde. Urebe ukuntu babihuje n'umuhanda nanone. Reba cya kiraro twari turiho rwose. Ubu ngubu aka nako kivaho, ubu twageze ku butaka. Tugeze buriya biriya biraro bigiye bicika, tayari ubuzima bwaba Hari igihe buhagaze. rwose umuntu ahaza hari kugira hari umuyaga Umuyaga. mwinshi cyane, abantu ubwoba bukakwica, ukahaca uri gutitira, eh? Ahubwo hari n'igihe babuza abantu kugica cyangwa hari umuyaga mwinshi. Ariko urabona ko aha hantu, urabona iki gihugu ni kinini cyane, ahantu hadatuwe niho hanini kurusha ahatuwe. Hano turi kugenda duca mu mihanda yo munsi y'ubutaka myinshi pe, munsi y'umusozi mubi, ngo urabona ko ariho twinjiyemo. Twinjiyemo muri tunnel. Irahari cyane. Hano ni mu karwa gahuzwa n'amatuneri n'ibiraro gusa. Y'abantu, ibiraro, tunnel, nibyo bibagize pe. Ibaze ko hano ntabwo ari kure cyane ya Stavanger, ndabonye ari amasaha 2 kuri Stavanger, ariko kubera ukuntu nyine ukuntu hagendetse, ibyo biraro umuntu aba aciyeho, amatuneri, iki, umuntu agira ubunebwe. Ibaze igihe nari maze ntahaza. Umuntu agira ubunebwe akavuga wibwira ko ari kure kandi atari kure. Ya, ariko naho nyine hari undi muhanda ngo benda kubaka mushyashya uhaza. Hari ahantu heza. Hari naho umuhanda uzaba ari wo wa mbere ku isi muremure uciye munsi y'amazi. Ariko abantu b'ahangaha ubereka ukuntu baba baturiye amazi. Ushaka kuzabacisha munsi y'ino nyanja mpaka ino nyanja nabonye ari Atlantique, bakazacamo mpaka wahageze kabisa. Urugendo Iminota 40. Ya, urugendo rwatwaraga Amasaha amasaha 2 rukazatwara iminota 40 pe. Ariko byari byo kwishyura imihanda, ngo ni ukwinjiramo ugasohokamo wishyuye byibura 70,000 by'amanyarwanda. Urabona nyine ko hano rwose ni akarwa pe, ibiraro nibyo byonyine bifasha abantu b'ahangaha. Nibyo bifasha rwose. Shyira hano ibiraro bidahari, ikiraro kidahari byagorana pe. Cyane cyane. Urabona ko ewana hose huzuye ibiraro n'amatuneri atandukanye nyine amazi n'ubutaka afasha. Kandi rero igitangaje, iki kiraro aba ari wo muhanda turimo, urimo urambuka nyine ano mazi n'ubundi. Abantu bangaha bazi gukora imihanda bya hatari, ariko nabyo ni nababwiraga byo kwishyura. Ewana mana yanjye, hano turishyura imihanda. Barabyishyurira. Uru rugendo uva aho dutuye uza hano, kugenda no kugaruka rwose, ntihabura nk'igihumbi kigenda mu kwishyura imihanda. Hari ahantu henshi bishyuriza kabisa. Ariko njyewe no iki gice ino komine nayikunze pe, iki gice nagikunze uburyo kimeze. Hariho utuzu twiza twiturije, nta kavuyo ntaki. None se ko hano hari abantu bakeya, ugira ngo haba akavuyo kavuye? Ntako pe, kubona ko ari ahantu heza. Ahantu heza hameze neza, ariko nature kweri. Gusa ahatuwe n'ahadatuwe niho, ahadatuwe niho hanini. Nanjye nabonye ahantu hadatuwe niho ariho hanini hanini. Kabisa. Kandi abantu b'ahangaha bakunda amazi, n'ahangaha hose baba harahubatse kuko harareba ku mazi. Ariko rwose urabona ko haracyari urugendo. Haracyari urugendo rurerure kugira ngo hazuzure abantu hano kabisa. Bizasaba igihe. Hano hantu bagiye bahashyira kamera nyinshi ku mihanda, kubera ko abantu benshi iyo bahageze bagiye gufata bwa bwato bakoresha umuvuduko mwinshi ukabije, kugira ngo nyine bafate ubwato nyine bugiye kugenda, ntibategereze ya minota kare twe twategereje. Ishyamba buri si ni ishyamba ubundi, cyangwa ni ibiti gusa? Ibiti bitagira ishyamba se? Ah, si ubu ni ishyamba ni bya biti binini wa birebire. Aya ni ishyamba. Aya ni ibihuru. Aya nta gihuru ntacyo. Ibihuru bibamo udukoko. Nabonye hano hari twa dukoko tumeze nk'ihene zo mu Rwanda. Isha. Ni isha, ariko isha barazirya, na hano barazirya. Ya. Ihene z'ishyamba ni iboro. Ni boro se, ariko hano barazirya, ariko ntago sinzi nimba wajya muri butike ukazigura. Ziribwa n'abahigi, abahigi barazihiga bakazirya nyine iwabo. Ariko nabonye guhiga umuntu ngo bisaba icyangombwa, hari Bisaba icyangombwa hari waka, certificat waka. ukanacyishyurira kugira ngo ujye uhiga. Maze no kuroba amafi, hari amafi umuntu aroba uwo ari we wese, hari n'amafi manini. Ariya mafi yose asaba ubwato, gukoresha ubwato, uba ufite nanone icyangombwa kikwemerera kuyaroba. Ariko aha hantu ukuntu haba hameze, ahantu nature ni nziza cyane, imisozi iki, uzamuka umanuka, ni hatari kabisa. Iki ni ikindi kiraro turiho nanone, nubwo tutagitangiye turi hasi ngo tubereke. Ubu nacyo ni ikindi se? Oya, ntabwo ari Ni umusozi ni uyu nguyu umusozi. uri kwazamuka ahubwo. Ikiraro ntabwo twakigeraho. Reba bya bibuye kare twaciyeho tuvuga ngo ni ibyo ku Kibuye. Ahangaha si ku Kibuye buriya? Ntabwo hameze neza kimwe, ariko ni nk'aho bimeze kimwe. Ku Kibuye ariko naho ni heza, ngo hari n'amazi. Kuko ngewe ukuntu nzi Abanyarwanda, iyo bagiye kwita ahantu haba hari ibibuye pe, ntabwo Hari bafata ibibuye. ahantu hatari ibuye ngo bahite ku Kibuye, kandi haba hari ibibuye binini nk'ibi ngibi. Ah, birahari. Ubwato ndabubonye buri hafi guhaguruka, niyo mpamvu uriya muntu uri imbere ari kwihuta, ari kugira ngo ahite abufata kabisa. Natwe Imana idufashe gusa, dore ngo buriya. Buriya buri kuza nibwo turi bufate. Ariko ubundi bwamaze guhaguruka tayari. Ni ugukomeza tugendera kuri uyu muntu, tukareba ko natwe tumufata. Yigendera ku kirwa, uno munsi wari umunsi wo Dore aya ni gutembera amazu ikirwa. ya yandi y'abaturisiti yitwa amahita, y'abakire baza mu kubaka amazu mu misozi, ntabwo bayabonye neza. Ahantu baza bakituriza, bakajya baroba, bakurira bino bibuye, bagakora siporo, barangiza bagataha batuje. Umuco wabo wo kuza mu mahita. Yego, kamemu bagomba kuza. Aba bantu bafite nature, ariko barayikoresha pe. Oya, barayinjoyinga pe. Barayikoresha pe, pe, rwose. pe, pe, pe. Nabonye ukuntu twebwe Abanyarwanda twimereye abana tuguma Ntabwo mu ari rugo pe. Abanyarwanda gusa, ni Abanyafurika. Abanyafurika bose bikundira mu rugo. Basohoka mu rugo ari ukujya mu tubari no mu maresitora. Ya, nta muntu naho ngaho Niyo bavuga gahunda ngo yo gusohoka. Ibaze ko hari n'abaturisite bava mu bihugu by'inaha bakajya kurira imisozi yo mu Rwanda, Rwanda, sha. Abaturage bahaturiye batarahurira na rimwe, batanazi ibyo ari Rwanda byo. bahita bababwira ngo ubwo urahaze. Ubwo urahaze, kandi ntabwo bazi ko ari siporo ya danger. Dore hano imihanda yo kujya muri ubu bwato ubu ngubu, dore amafaranga barayatubariye rwose, yihuta. Izi kamera ziba guca kuri zirimo ino kamera zirabara. isi yandika amafaranga nyine tuzishyura. Izi ngizi rwose. Ariko icyo mbikundira hano, uraza bakakwandikira maze ukabona fagitire mu rugo. Ntabwo ari ngombwa ko udafite amafaranga utagenda. Wagenda pe, upfa kuba ufite esanse, wagenda rwose. Hanyuma Ubu turagiye. aho ugera bagahita bakubwira bati ubu Ni rero bwa bwato n'ubundi twagufotoye. Twari twaberetse, urageze urebye. Sawa rero guys, twagira ngo tubereke nyine ukuntu aho tugeze n'ukuntu urugendo rwacu rwari rumeze. Ebana, twagize ibihe byiza cyane. Mugire umunsi mwiza, turabakunda. Twizere ko mukunda ibintu tuba turi kubereka, ibiganiro tubaha. Twizere ko nta kibazo mubikunda, kandi rwose mujye mukomeza mudukunde, mudukundishe abandi, mukande ku ma like, mu sharing ibiganiro, muduhe n'ibitekerezo. Mbese murabona mwifuza ko tubereka iki, tujye tubaha iki, ibiganiro mwumva mushaka ko tubereka, mujye muduhereza nyine muri comment. Nk'aho ubundi turahari ku bwanyu, ibiganiro byinshi byiza mugiye kuza mubibone, kandi turabakunda. Mugire umunsi mwiza, bye. Urakoze cyane.